reka ngushimire aho ufasha umwanya wawe ugakurikira Isango Star TV muri iki gitondo cyo kuri uyu munsi. Ndizera ko aho muherere hose muguweneza ari mu majyepfo amajyaruguru ibarasirazuba ibirengerazuba ntandi ndani mu mujyi wa Kigali ndetse n'abari mu ntara ya gatandatu ari ba diaspora aho babasha kudukurikira wandika wa eshatu akadomo Isango Star akadomo rwa akabasha kudukurikira imbona nkubone ndetse na radio yacu Isango Star FM ukabasha kuyumva nkaho wibereye mu Rwanda ngira ngo aho mubereye hose rero muguweneza kandi mwakomeje kuryoherwa na gahunda za Isango Star TV ari kiganiro cyatubanjije cyabiravugwa n'indirimbo zakomeje gutuma igitondo cyanyu cyumirirwa neza. Natwe turaje ku kiganiro cyacu The True Service aho tugiye kuganira kuri bitangira serivisi no mu hano hagati mu gihugu cyacu aho turuze kwakira umutumirwa wacu akadusesengurira ntimuze gucikwa niyo ngo mbanze mpe ikaze mugenzi wanjye nawe abakire. Fiyi waramutse gute? Naramutse neza Eugene, wowe waramutse gute? Nanjye meze neza ndizera ko nawe ubona ko meze neza kandi nawe dukurikiye ubona ko the informe. Urakoze cyane kunyakira muri iki kiganiro. Reka rero namwe mwese mudukurikiye tubaye ikaze mu kiganiro cyacu ikiganiro The True Service. Dukomeza dushimira cyane bagenzi bacu baba babanje kutubanziza mu biganiro bitandukanye, tukaba rero natwe dusesekaye ariko tubabwira tuti mukomeze mugubwe neza dore ko Isango Star ibihababereye mu rwego rwo kugira ngo ibinjize muri weekend ndetse n'ibiganiro bikomeze. Ariko muri aka kanya tujye kwinjira mu kiganiro cyacu nyirizina aho tugiye kurebera hamwe imitangire ya service nk'uko musanzwe umenyere muri kiganiro. Ya bigarutse neza kutugiye kurebera hamwe imitangire ya service kandi sanye amatsiko kugira ngo ari kubibona kuri screens abo dufite n'umutumirwa ubimaze imigihe ari kugenda dufasha gusesengura kubisesengura kandi n'abaturage bakomeza kugira ngo bya bindi bibazagaho ese bavuga ati service tujye kubazanira ubimazemo igihe kugira ngo abasobanure kandi anabafashe kugira ngo mumenye iti mu kazi dutanga twitwara gutya na gutya kandi turiye ati se twakora iki kugira ngo twimakaze wa muco wo gutanga serivisi nziza ku batugana. Ngira ngo NFI yomeze kumenyera turabanza ko tumukira abadutunyura intumwa nziza nitumukira ku gihe kuko hari igishobora kwizi mu magambo ugasanga ibyo bagutumye igihe kigeze urinze usubira aho waturutse udatumitse kugira ngo tubanze tumukire abadutumye tugaruke mu kiganiro cyacu gice cya kabiri tuganira n'umutumirwa twatumiye. Ya urakoze cyane Eugene, wenda tutari twatumikira abadutumye reka tubanze tubabwire icyo tugiye kuganiraho uyu munsi dore ko nubwo twaba twagishyize kuri screen yacu ariko ntago twibagije yuko hariho bamwe na bamwe usanga batari babyumva neza. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ni iyihe mpamvu abantu bamwe na bamwe mu Rwanda batari bagera ku rwego rwo gutanga serivisi yuzuye kandi inoze. Hakorwa iki mu rwego rwo kwigisha? Ya icyo gihe rero uyu munsi nicyo kintu tugiye kurebera hamwe kugira ngo mu by'ukuri turebere hamwe impamvu nyirizina zishobora kuba zikigaragara cyangwa se zishobora kuba zitera muri iki gihugu cyacu cyatse mu Rwanda rwacu kuba tutari twagera hahandi tuvuga tuti natwe turuzuye muri serivisi inoze kandi yuzuye. Nk'uko mugenzi wanjye rero yarabikomojeho agize ati uyu munsi turi kumwe n'inzobere cyangwa se umwereka mvuge ngo ni nk'umwarimu ya benshi baramuzi ariko noneho turagaruka mu kanya gato cyane reka tubaze dutumikira abadutumye ubundi tugaruke tumwakira muri studio yacu. Inzozi zabaye impamo kubaka u Rwanda biva mu mvugo bijya mu ngiro. Murabizi ku rugamba rw'iterambere niyo yafashe iya mbere none dore u Rwanda rurakataje mu ruhando rw'amahanga. Banyamuryango, banyarwanda muri rusange, twinjiye mu matora y'abadepite bazaduhagararira mu nteko ishinga amategeko. Inkoko niyo ngoma rero ku itariki ya gatatu nzeri 2018 mu matora y'abadepite tuzatora umuryango FPR Inkotanyi umunyarwanda akomeza ijabo ahorana ijambo bityo tugira amategeko abereye u Rwanda. Tora FPR Inkotanyi umugore akataze mu nzira y'iterambere maze urubyiruko ruhore ku isonga. Tora FPR Inkotanyi duhamye ubumwe demokarasi n'amajyambere maze dukomeze inzira yo kwigira duhashye ruswa akarengane n'ikimenyane tugira umuryango nyarwanda utekanye. Tora FPR Inkotanyi twubaka u Rwanda twifuza. Thank you.
MTN internet rekure iguhe birenzeho cyane kuri buri bando guze kanda kanyenyeri 345 akanyenyeri rimwe urwego maze ukoresha inyongera yawe ku murongo wa mbere witumanaho mu Rwanda everywhere you go MTN Waba warigeze kugira inzozi zo kwambara ukaberwa ngo buri wese kubaza aho uhahira Gana Bride Image maze kwambike ukabye inzozi zawe barakwambika ukubona wese akakubwira ngo wambaye neza wow waba ufite ubukwe uri umukobwa surashaka ikanzu nziza ibi byose nta handi wabisanga uretse muri Bride Image Bride Image ni duka ryambika abageni rikorera mu nyubako y'isoko rya Nyarugenge ni muri etage ya kabiri umuryango wa 64 tugufitiye amakote meza amakanzu y'abageni ikindi kandi iwacu umukiriya n'umwami ukeneye ibindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero 078841 25 04 Bride Image kukwambika ukaberwa niyo ntego yacu wow ayo gutumikira badutungiraga tugarutse mu gice cyacu cyakabiri cy'ikiganiro cyacu de True Service aho tugiye kugana ku tsanyamitsi kumugenzo nyarwo maze kwabwira aho ariko n'insanyamitsi igira iki ni igira iti nihehe mpamvu mu Rwanda no bumwe namwe bataragira kugira gutanga service yuzuye kandi inoze ese hakorwa iki ari mu rwego rwo kugira ngo habe mu nkingigisho mwe gutanga inyigisho hakorwa iki turabwiye ko dufite umutumirwa hano muri studio zacu dutangire tuma ikazi Solange ikaza mu kiganiro cyacu de True Service. Murakoze cyane. Ya bakaba bamwita Solange aya none akaba ari mugenzi wacu hano ku Isango Star de kuri Isango Star Limited ubwo ubwo ari ikiganiro akora kitwa nayo mbi kuri radio ariko akaba ari impuguke. Abenshi cyane baranamuzi baramenyereye. Solange yavuze nayo mbi muri Solange bahita bamwumva. Ya akaba ari impuguke mu bintu bitandukanye byatangira service you have to inama nyinshi adufite rutugize nk'abanyarwanda musanye kandi ndarwa rubyiruko ejo twagarutse batubwira ati urubyiruko kadutunga batakiti mwebwe mutanga service mbikuru ubu ngubu usanga mwibere mu ekuteri mu macati hari cyo agiye kutubwiraho nk'urubyiruko byinshi atuzaniyo kandi si cyo cyonyine akora akaba ari n'umuyobozi muri job net ni job center muri job center aho bafite website yabo aho bakoze uburyo ni page bashyizeho yitwa ngo vuga mukiriya ngo ni kuvuga kuri ya service mbi ushoko wahawe ugashyira ubutumwa bwawe kuko ni ikintu gikorwa cyiza cyane gikorwa cyiza cyane kandi nuko twirirwa twicara tubwira abantu ati nta kuntu ngo hagira mu kigo cyajyaho umuntu azatanga report avuga ati ngewe nagiye hanana aba ama service mbi apana kuvuga ngo kagasanduka ibitekerezo twabonye ko gasanduka ibitekerezo nta yesarije kadakora umva ko mu muri job center ukuntu wabitekereje arazi kubidusobanura byimbitse akwenda dutangirana gushisanya mutwe turuganireho ariko wenda mu rwego kugira ngo twese tujye mu ishusho imwe n'abadukurikiye nkawe yovuze ngo service mbi cyangwa service ituzuye kuri wowe wumva iki wego no gufasha abadukurikiye yego murakoze kumpa ijambo service mbi cyangwa service ituzuye ni igihe umuntu yarategereje guhabwa service ku gihe bivuga umuntu yagiye gushaka ahantu ikintu ashobora kuba ari ikintu gifatika cyangwa se ashobora kuba ari na service nyine service ubundi ntifatika yego ariko noneho yahagera ntayibone nk'uko yateganijwe ni ukuvuga ngo service bifite uko yateganijwe igomba gutangwamo ntayibone uko yateganijwe ndashaka kuvuga niba ari ikintu gifatika ntakibone noneho ariko kandi service kugira ngo uvuge ngo nimbi ni uko ibitubahirije igihe kira navuga ngo igihe gifite akamaro cyane mu mitangire ya service kubera yuko service watanze itubahirije igihe ntabwo ari bari service inoze hanyuma ikindi navuga ngo service yabaye mbi ni igihe nanone uburyo umuntu yayihawemo niba umuntu yakiriwe nabi umuntu aje muri restaurant muhaye ibiryo ariko bimuhaye ubimujugunyiye fate nk'urugero aho kugira ngo uze umusuhuze umuhereze ibyo kurya ubiteretse aho uragiye yamubona nko mutubari umuserivera akaza agapfungura nta gusuhuje ntagize gute haje apfundo yateretse aho ngaho ntanakubwiye ngo uryoherwe cyangwa se uburyo nabwo
iyo butabaye bwiza serivisi nabwo iba yuzuye nuvuga rero iyo ngiye mvuze serivisi nziza cyangwa serivisi y'agahebuzo ni ya serivisi ikora kumaranga mutima y'umuntu akanezerwa kandi noneho ku buryo agenda abibwira n'abandi icyo gihe rero navuga ngo serivisi yabaye nziza kuko icyo yashakaga yakibonye akibona ku gihe akibona no mu buryo bwiza kandi cyujuje n'ubuziranenge urakoze cyane arakoze cyane reka dushimire cyane Madame Sorange uko arimo kugenda dufasha mu by'ukuri aradusesenguriye Eugene ariko noneho tunavuga tuti mu by'ukuri nibyo koko buriya igihe ni kimwe gishobora gutuma gifasha cyane mu inoswa rya service hariho bamwe bajye babyitiranya akavuga ati no ngiye kuguha service iruza ariko ugasanga mu by'ukuri cya gihe ntiyacyubahirije yego urumva rero mu by'ukuri yuko aradufashije cyane ubwo bivuze ngo mwebwe mudukurikiye mu by'ukuri kimwe mu kijyanye n'inozwa rya service nyamuneka igihe tukirebeho cyane igihe nicyo kintu cya mbere turacyandika igihe babinote ko babatanga service ko igihe iyo kitubahirijwe service nubwo yaba nziza yuzuje ubuziranenge tuvuge nari ngiye kugura ishati nziza ndayikunda twaravuganye ngo nzaza kuyifata kwa gatandatu saa yine ndaje nkibonye saa munani ni ya shati naraye ndebye nayikunze ariko uyimpaye nyuma y'igihe ndaho bari kuyijyana byanareye ni shati nziza ntacyo yahindutseho nayibonye ndayishima ariko uyimpaye nyuma y'igihe ni ukuvuga ngo iyo serivisi iba yapfuye na ya shati nshobora kutayigura kubera yuko igihe utacyubahirije urakoze cyane Madame Sorange wenda tukiri aho ngaho muri make watumirira muri make ese kino gitekerezo cya website mwatekerejeho mu by'ukuri mwagitekerejeho mubishingiye kuki mu rwego rwo kugira ngo twinjire mu kiganiro cyacu nk'uko mugenzi wanjye yabikomojeho mu by'ukuri yabikomoje ariko ntago abadukurikiye mu by'ukuri bari bamenya ese runo rubuga rwatekerejweho gute ese mwa ni iyihe mpamvu yabiteye kugira ngo abadukurikiye babyumve neza murakoze cyane nkuko yabivuze ndo umunyamakuru maze igihe kinini mu mwuga w'itangazamakuru imyaka irenga 25 ariko noneho mu birebana na serivisi imyaka igiye ku 10 kuko ikiganiro cya kitwa customer care time twagitangiranye n'isango muri 2010 urumva hagiye gushira imyaka 8 ariko ngewe nari maze indi myaka 2 ndimo kwihugura ku birebana n'imitangire ya serivisi muri ano mashuri yigisha ibijyanye no kwakira abantu kuvuga nabyo ni n'ubundi bumenyi navanye muri kaminuza nsanzwe mfite usanzwe ariko nagiye kubyiga gusa kugira ngo mbimenye hanyuma rero urumva ni imyaka irenga 10 ndi muri uru rwego rw'imitangire ya serivisi ariko by'umwihariko dutangiye icyo kiganiro mwaze muvuga cyaje kwitwa nayo mbere ariko cyatangiye cyitwa customer care time nagiye mbona uburyo abantu bagira ikibazo cyo guhura na serivisi mbi ariko ntibabivuge ntabibwire uwamuhaye serivisi mbi nanabibwire n'umuyobozi we agataha ababaye agataha yumva afite intimba ku mutima ariko adafite ahantu abivugira cyangwa se yanabivugira aho ngaho bikarangirira bakamusuzugura ntibabihaye agaciro hanyuma rero muri iyo myaka yose nari mvuze igera ku 10 niho nasanze n'abandi bantu dufatanya nyine muri job center ko nta hantu abantu bafite nta rubuga abantu bafite bavugiraho igihe serivisi itabaye nziza abivugira aho ngaho nk'uko ikigo cy'igihugu cy'iterambere kikangurira abantu kwanga serivisi mbi muri iyi minsi abibwira uwo muntu abibwira n'umuyobozi we ariko noneho anagenda abibwire n'abandi kubera yuko gutanga serivisi mbi bishobora kuba impamvu yo kugira ngo umuntu ahombe noneho rero turavuga ngo reka dukore uru rubuga job center ubundi ni urubuga rw'amakuru arebana n'akazi ariko na serivisi ushobora kujyaho ukabona uburyo bwo gutanga serivisi inoze ushobora no kujyaho ukamenya uburyo wakorera amafaranga ukurikije ibyo abandi bakoze ariko nanone ukaba wabonaho n'amatangazo y'akazi ukaba wajya kugashaka ariko cyane cyane tuba dushaka kugira ngo twigishe abantu kwihangira imirimo rero nta kuntu wakwihangira umurimo ntabwo wakora business utavuze kuri serivisi kuko imitangire ya serivisi ni ikintu cya ngombwa cyane mu bucuruzi ubwo ari bwo bwose cyangwa se mu rwego rwo kwihangira imirimo noneho rero iruhande rw'ibyo byose rw'ayo makuru y'akazi rw'ayo makuru ya serivisi kuko batanga serivisi nk'uko namwe mubyigisha nk'uko tubikora muri nayo mbere ariko noneho bakabibona ku rubuga hariho navuga igice cyagenewe umukiriya cyitwa vuga mukiriya urumva ko n'inyito ubwayo irimo irashishikariza umukiriya kuvuga kuko kutavuga serivisi mbi wahawe no kudashima kuko ni bibiri
hari ukuvuga serivisi mbi wahawe ariko hari no ne hari no gushima umuntu uzi w'indashyikirwa mu mitangire ya serivisi nuko rero twatekereje ngo rubuga turavuga tuti cyane cyane abantu twatekerezaga mwabikomujeho n'urubyiruko urubyiruko nirwo rwugarijwe cyane n'ubushomeri hano mu Rwanda nuwo mubare munini w'ubushomeri abize n'abatarize rero urwo rubuga turavuga ngo niba ari ahantu umuntu azajya agiye gushaka akazi urwo rubuga agomba kumenya ko niba akazi akabonye agomba gutanga serivisi nziza akabonye mu kigo runaka wenda cyashyizeho itangazo ry'akazi cyangwa se akabonye binyuze mu buhamya bw'abandi bantu bagiye bihangira imirimo bakabigeraho akabazi yuko agomba gutanga serivisi neza ubwo rero niyo mpamvu twavuze tuti umuntu yagiye gushaka akazi yakabonye yakikoreye yakihangiye cyangwa se yakoreye abandi bantu ariko aratanga serivisi ate muri ako kazi noneho rero uruhande rwaho turavuga ngo reka hajyeho n'ahantu umukiriya yisanzurira mbese ni nko kwisanzura umukiriya igihe ashimye ashime igihe anenze anenge kandi byatangiye gutanga umusaruro ntabwo abantu bari barumenyirwa n'ubuga ariko ni ujya kuri job center nyine wawawa akadomo job center akadomo rwa ukajya handitse vuga mukiriye bahita baguha page yanditseho ngo ngandika so kanda hano urahakanda bakakubwira bati andika ubuhamya bwawe se ni ikihe kigo wagiyemo n'ibiki wabonye ubundi ukabyohereza urakoze cyane madame Solange wenda tukira aho ngaho ngewe hari akabazo k'amatsiko misengira muri iyo mukuru uru rubuga mwatekereje ndetse munarushyiraho kugeza ubu ngubu ariko noneho reka ngaruke kuri wa mukiriya wamaze gutanga cya kibazo cye ese nyuma yaho hari we kuri we kuri we kuri wa mukiriya nge fiye namaze gutanga ikibazo cyanjye nagishyize kuri job online cyangwa se kuri vuga ya kuri job center I'm sorry nshyiraho ngo vuga mukiriya mvuze ikibazo cyanjye nyuma yo kukivuga nge nk'umukiriya bitanga iki murakoze hari impamvu ebyiri iya mbere ni uko umukiriya agira ahantu yisanzurira akavuga bitamunejeje icyo ni kimwe ikindi cya kabiri nk'uko navuze ni urubuga rw'amakuru y'akazi na serivisi amakuru y'akazi serivisi amafaranga ni ibintu bitatu tuvuga tuvuga akazi tugavuga serivisi tukavuga amafaranga ni ibintu bitatu bikubiyahunga noneho umuntu niba yaje akavuga ikibazo cye twebwe muri job center tuzajya dufata igihe cyo kureba ikigo cyavuzwe tuvuge umuntu yaje hano ku Isango Star ntiyishimira serivisi araje arabyandika twebwe kuko hari n'amakuru arebana na serivisi mu rwego rw'amakuru tuzadushobora gukora inkuru icukumbuye kuri cya kintu ese ibi bintu uyu muntu yavuze ni ukuri tukabaza wenda bose bisango ni muri bavuze cyangwa ikigo runaka ese ibi bintu umukiriya yavuze ko bimeze kugenda gutya murabivugaho iki ni ukuvuga bizaba nka bishobora gutuma dukora inkuru yego gukurikirana ikibazo cya wa mukiriya kandi tukabimenyesha n'ubuyobozi bushinzwe ikindi izo nkuru zavuga mukiriya ubwo buhamya turanabutwitinga ni ukuvuga ngo niba yashyizeho ubuhamya ntabwo amazina ye agaragara ubundi ariko twebwe muri sisiteme tuba tuyafite kubera yuko ni ngombwa cyane kubona byaba nka tract kandi itangazamakuru ntibyemewe ariko ibijya kuri public ntabwo amazina yawe fiye azaba agaragara ariko twebwe muri sisiteme tuba tuyafite ku buryo igihe icyo ari cyo cyose ugomba gushyiraho ibintu uhagazeho ni ukuvuga ngo amazina umuntu ayashyiraho na nimero ze za telefone twe tukabibika kugira ngo twimakaze n'umuco w'ukuri ariko noneho niba umuntu abishyizeho akavuga ati harimo umuntu wavuze ati nagiye muri banki runaka banyakira nabi duhita dufata ubwo buhamya bw'uwo muntu ko buba muri public ariko hariho na opusiyo zo kubishyira kuri facebook kuri twitter no ku zindi mbuga tugahita dutwitinga icyo kigo dore muri banki runaka yanenze ibi n'ibi numva ko bishobora gutuma abantu bahindura imitangire ya serivisi muri icyo kigo muri makerenda tudafashe umwanya munini kuri ibyo nicyo nashobora kubibabwiraho urakoze cyane ni ikintu cyiza cyane wenda uraza nyuma wenda kuduha niba n'ingero niba kandi bikanacamo ibyo agiye gukusura kugira ngo buri wese dukurikiye yumve ko ibyo bintu bifite akamaro kandi binakura bikanakoruga icyo intego yanyu ikajya mu wenda tukiraho ngaho madame Solange nk'umuntu ufitemo experience we nkawe turi no gufasha urwa rubyiruko ubona ari nk'izihe mpamvu zishobora gutera umuntu gutanga serivisi kuko hari umuntu ushobora kuvuga ati ngiye sinari mbizi ubona ari nk'izihe mpamvu zishobora gutuma umuntu atanga serivisi umva rero ndashaka kubivuga muri rusange ariko nkaza kwibanda ku bantu bikorera
azuma kugaruka ku nkwenda kuri kuri sector bigo bya leta nko ku bantu rero bikorera nk'urubyiruko mwabivuze urubyiruko n'abantu benshi muri sectors tandukanye niba usanga cyane cyane banakoresha banakora no mu kazi runaka ko kwihangira imirimo muri business no guhabwa akazi no guhabwa akazi kubera baba bafite n'ingufu zo gukora ariko noneho ikibazo cy'uko mu Rwanda imbere yo kusana cyendeba ubushakashatsi bwagiye bukorwaho harabwa kuzina iPad harugundi bugenda bukorwa n'ibigo mpuzamahanga bagakora classification imitangire ya service nagendeba ngerageza guhuza impamvu impamvu rero bagenda bahuriraho hari ikibazo cyane cyane cyo kuba competition kuba umuntu akora asa naho ari wenyine ukora ibyo bintu monopole sinzi ko nta bantu ndabita ngo kihari nta bake bafite bahanganye ku isoko kuba nta muntu bahanganye ku isoko akaba akora ibintu azi ko n'ubundi abantu bari buze kubishaka icyo ni ikibazo kimwe gituma umuntu yirara ntatange serivisi neza so nkunze wenda ukira ngo ongere usubire muri ako kandi ndashaka kuvuga ko iyo umuntu akora akabazi ko yize yabakiriye akabazi ko iruhande rwe nta bandi bantu bari gukora nk'ibyo akavuga ati niba barabitwara cyangwa babyihorera nuvuga ngo ntabwo afite abantu bahanganye ku isoko benshi icyo gihe ubona yuko uyu muntu ntabwo atanga serivisi nziza kuko competition cyangwa se guhangana ku isoko bituma umuntu avuga ati ereka shyiraho akarusho kugira ngo abandi nibajye hariya baze kukabura noneho baze hano iyi ni imwe mu mpamvu abantu benshi b'abahanga bahurizaho mu mitangire ya serivisi si no mu Rwanda gusa ariko n'ahandi ariyo mpamvu muri business cyangwa se mu bijyanye n'ubukungu abantu bashishikarizwa ko baba benshi bakora ibintu bimwe iyo babaye benshi bakora ibintu bimwe rero byanze bikunze serivisi ibanziza njye mbona nk'aha hari ahantu witwa hano kwa Makuza ugerayo ugasanga hari nka resitora eshatu zose zikorera ahantu hamwe kubagendera mu mujyi wa Kigali iyo bageze buri wese araza akakubwira ati ngwino hano ngwino hano ngwino hano wowe aho uhisemo bakora ku buryo ubutaha ariho uzagaruka niba rero uje ugasanga wenda uyu munsi bakwakira nawe urabwira uti rero tange nzajya hariya kubera bose baba bari hamwe sinzi niba mwari mwahagera amaresitora nk'atatu ari hamwe n'intebe zabo ziregeranye ziri hamwe rwose ariko ni zimwe niko nk'uko twicaye ariko yaba ari resitora yawe yari yawe niye ari iy'undi muntu noneho iyo uje ruhinjiye uba usanga buri wese akubwira ati ngwino hano muri iyi ngiyi ngwino hano muri iyi ngiyi wowe ukareba twakuba utanazi yenda ugahitamo iyo ugiye rero bagerageza aho nigeze kujya serivisi ntiyaba nziza ntibabwire ubutaha nzajya hariya ubutaha nagiye ahandi ngiye ahandi bama serivisi nziza ariko babandi ngiye barambwira ati ariko hariya twarivuguruye ubutaha uzagaruke urumva hari ikintu kiyakora kubera ari benshi bose bakora ibintu bimwe biratuma serivisi iba nziza rero ntabwo iyo abantu badafite competition serivisi iba mbi iyo ni kimwe ikindi cya kabiri urubyiruko muze kureka urubyiruko wenda nze kurugarukaho nyuma ndaza kuza kuruvugaho ariko ndi kuvuga muri rusange icya kabiri nanone hari uburyo bwo gutanga akazi muri private sector cyangwa mu bikora ku giti cyabo bakunda gutanga akazi harimo amarangamutima nuvuga ngo ese ni umwana wa kanaka ugasanga ntabwo batanze ibizamini mu by'ukuri bi bikaze ndashaka kuvuga simbi kuvuga mu bigo bikomeye nka za BK cyangwa za MTN biriya bigo bikomeye ho uburyo bw'imitangire y'akazi bagerageza kugaha abantu koko babishoboye ariko ndi kuvuga ku bantu bikorera ufunguye iduka kandi aho hawe alimentation ufite se hoteli buriya no muri hoteli n'ahantu nagiye mbona abantu bakora batarabyize kandi hari abantu barimo babyiga banicaye ufite akabari uri gukora mbese mu bikorera babandi bafite ibigo bikiri bito bito ntabwo batanga akazi kandi hari hano ahantu bagenda abantu benshi hano mu isoko hagize abantu bangahe hano ni benshi amasoko uyagiyemo usanga umuntu yikoreramo cyangwa se yaba adahari agashyiramo umwene wabo ubwo buryo butanoze mu mitangire y'akazi cyane cyane mu bikorera ku giti cyabo ni ikintu gituma serivisi itaba nziza kuko ntabwo batanze akazi ku muntu ubishoboye aha rero biyangiza cyane serivisi uburyo bwo gutanga akazi mu bikorera ku giti cyabo ni kimwe mu mpamvu yagaragaye ko irimo intege nke abikorera rero nubwo waba ufunguye butike utikoreramo shaka umuntu icya gatatu ubumenyi buke fiye yigeze kubivuga ubumenyi buke mu kwakira abantu buriya kwakira abantu
nibi n'abantu biga gusa iyo usanzwe ufite umutima mwiza ko umutima mwiza nta wupima iyo bisanzwe bikurimo muri wowe buri umuntu atanga icyo afite rero ubumenyi buke mu kwakira abantu ni ikibazo abantu ubumuntu akazi kakamuti mwine ukore kuri reception ariko wendo yize indimi afganisi cyongereza afganisi igifaransa afganda n'igishinwa n'izindi ndimi ariko noneho ugasanga ibijyanye no kwakira abantu ntabwo abyizi kuko ni isomo umuntu agenda akicara akiga ni amahugurwa kuko ntabwo umuntu yakira abantu muri desordre cyangwa agomba kumenya mvuze ubumenyi buke mu kwakira abantu mbese reka mbabwire icyo nshaka kuvuga imyitwarire y'umuntu ese umuntu uri bwakira abantu yitwara ati tuvuge ari mu iduka ari kuri reception ari mu isoko arimo gucuruza hari abantu bari buze sibyo ari mu biro arimo gukora mu biro runaka ari bwakira abantu uwo muntu hari imyitwarire agomba kuba afite ndashaka kuvuga uburyo avuga imyitwarire uburyo avuga ikinyabupfura abwirana abantu uburyo yambaye kuko nabyo turabireba umuhura n'abantu benshi ntabwo nubwo waba ucuruza no mu isoko wagombye kuba ufite uko wambaye utambaye nabi noneho uwo muntu yitwara ate yambaye ate avuga ate ese isura ye ibimeze ite bimwe tujya tuvuga byo kwakira abantu umuntu aseka biriya nubwo waba wavuye mu rugo warakaye ariko iri umukiriya niwe bose wawe icyo gihe rero iyo ugeze imbere y'umukiriya urabyiremamo kandi bikunze rero ibyo ni ibintu abantu biga ubu navugaga ku myitwarire imyitwarire uko ubwira abantu ubupfuru babwirana uburyo utega amatwi kumva no gutega amatwi biratandukanye nshobora kuba turi kuvugana ukaba uri kumva ariko utanteze amatwi gutega amatwi ni ibintu mu kwakira abantu ni ibintu umuntu bamwigisha ese umuntu atega amatwi gute mvuga ngo ubwo umukiriya umwanya akakubwira ukumva ibyo akubwiye utuje nta bindi bintu birimo atari telefone utari kuvugana n'abandi bantu benshi icyarimwe ni ukuvuga ngo umuntu ibyo ari kukubwira urimo kubyumva ubwo navugaga ku myitwarire noneho harimo n'ikibazo umuntu wakira abantu agomba kubitegura niba uri bwakire abantu ukaba uzi yuko hari ibyo bari bukubaze ese ayo makuru urayafite ejo hari ahantu nagiye kurya muri resitora ntangazwa no kubona umukobwa ushinzwe bife hari kuri self service aravuga se batanga ibiryo bakaguhana ji baba bakoze turamubaza none si iyo ji ni iki guhanza ari inanasi ubanza urumva yuko yashizemo nawe ntamakuru guhanza ari inanasi ngo harimo na tangawizi ntabwo ubise ati ntabwo mbise ati reka njye noneho niba utabizi genda ujye kubaza uwayikoze ni resitora ntoya ikinatangira itamaze n'umwaka cyangwa ibiri ku buryo ntabwo kujya kuba ahagarariye bife yagombye kuba afite amakuru yose ku bintu abantu bari bumubaze ajya kubibaza arabitubwira urumva ni ikibazo gikomeye kuba uri bwakire abantu ariko utabiteguye kubitegura icyo nshaka kuvuga ni ibikoresho ese ibikoresho biri bukenerwe ndabifite ese amakuru bari bukenere ndayafite ese niba ari ibintu bisaba kugarura amafaranga nabyo byabaye ishu muri ino minsi ese amafaranga yo kugarura ndayafite ese mbese kuvuga ngo ntabwo nabyutse njye ku kazi ntazi ibyo ngiye gukora niba uri bwakire abantu ugomba kuhagera kare ibyo bintu byose ukabyitegura ibi rero ni ubumenyi abantu biga ni amahugurwa abantu babona ntabwo ari ibintu uvuka uzi ni ibintu ugenda ukabyiga ukamenya uko witegura umukiriya hanyuma muri ibi birebana nanone ubu n'ubumenyi nashaka kuvuga ngo no guha agaciro umukiriya iyo barimo kukwigisha customer care cyangwa imitangire ya serivisi bakwigisha ko umukiriya afite agaciro kurusha ibindi byose bakwigisha ko umukiriya ari we bosi wawe ntabwo buriya bosi w'isango sitari ari mugabo burya bosi w'isango sitari ni abantu badukurikira bakurikira isango sitari nibo bakoresha ubundi ntabwo twagombye twebwe nk'abakozi b'isango sitari twagombye kumva dutinye umuyobozi wacu twagombye gutinya ese wa muntu udukurikira natuvaho dufite amaradiyo arenga 30 ese natuvaho
nava kuri televiziyo yacu akajya kuyindi wagombye guhangayikira ko umukiriya kuvaho ibi rero nubumenyi umuntu ajya mu ishuri akicara cyangwa se mu mahugurwa mu masantre abishoboye ndaza no kubikorwa muri job center tushaka kujya kutubikora abantu bagahugurwa bakamenya uko bakira abantu hanyuma indi mpamvu bwo navugaga ibikubiye mu bumenyi ushobora kuba warize udafite ubumenyi ushobora kuba ufite na PhD mubi ariko udafite ubumenyi mu kwakira kuri icyo kintu kuri iyo ngingo mu by'ukuri nicyo nendaga kukubaza nyuma yuko utubwira ibyo byose nkarebera hamwe nkareba ese njyewe niba ndi umunyamakuru nize ubunyamakuru ndi n'umunyamakuru ndanashoboye ariko cya kintu cyo kumva yuko kwakwakira wa muntu mu by'ukuri ntibindimo ese byaba bitandukanye biratandukanye ushobora kuba warize ubuganga sibyo uri docteur uravura uzi no kuvura uzi ko uyu muntu arwaye inkorora bamuha amutimura ndabagiwe cold cap bamuha cold cap ukabubizi ukabuzi ko umuntu aje bamufata umuriro bakamufata umusarano arwaye runaka ukamufata ibizamini ariko abaganga bose ibyo barabyize biri universel ugiye i Burayi ugiye he wasanga ari uko bimeze ariko noneho uburyo wa muganga yakwakiriye buriya kwa muganga muri hoteli ni ahantu hangombwa cyane abantu bagomba kwakira no mu ndege ndaza kuvuga impamvu mu buryo budasanzwe kubera ko ni ahantu hakora ku buzima bw'umuntu rero muganga yarabyize afite doktora ariko uburyo yumvise wa murwayi uburyo mwakiriye serivisi zo kwa muganga nazo tujya tuzivugaho wari wajya kwa muganga ukamubwira ati ndumva ngo mbabara mu mutwe agahita afata agapapuro agahita yandika ibizamini ntakubajije ni ukuva ryari ntakubajije ese ubabara mu mutwe gusa ese bigufata ryari nijoro nta kintu nakubajije ahita yandika afata agapapuro ngo njya gutanga ibi bizamini nuvuga ngo uriya muganga ntabwo ari kunyakira neza ubundi yagombye kunyumva akumva byose nuko byatangiye yarangiza kunyumva kandi ati rero ndabona nubwo agomba kunyohereza kujya gutanga ibizamini ariko atanabinsobanuriye nanambwira ati ibi bizamini rero nkurikije ibyo wavuze ugiye gufata ikizamini cy'umusarani ugiye gufata ikizamini cy'amaraso kubera yuko ibintu wavuze turimo gushakisha icyaba kibiteye nkanagenda uzi nibyo ugiye gufatisha nuko niyo bagiye kubaga umuntu barakubwira bati tugiye kukubaga abantu babaga batanga serivisi neza kuko bazi ko abantu babitinya barakubwira bati tugiye kukubaga urwaye iyi ndwara tugiye kukubaga mu nda turagutera ikinya kigusinziriza hose cyangwa turagutera ikinya cy'ahantu tugiye kubaga uyu nguyu urimo kubona ni umuntu ugiye kugutera ikinya niba ukubabazeho gatoya ariko ntabwo ari cyane ntibirahita bishira turi buze kuza gukoresha akantu bita sonde kugira mbese baragutegura rero bitandukanye no kuba ufite doktora mu kuvura ariko umuntu yaba ari imbere yawe ntumwumve ntumutega amatwi nibyo twavuze rero kuba ufite PhD kuba ufite lisansi kuba ufite maitrise masters mu bintu runaka ntibivuga ko uzi kwakira abantu hagomba amahugurwa mu kwakira abantu abaganga bagahugurwa abantu bose bagira bahurira n'abantu bagahugurwa kwakira abantu gutega amatwi umukiriya kumwumva kwishyira mu mwanya we ukumva akababaro ukamubwira uti ndabyumva yuko urimo kubabara ariko tugiye gushakisha ikibazo mu kanya turaba tukibonye mbese ukamurema umutima kuko kwa muganga bavuga yuko ikivura cyane nta nubwo ari wa muti baguhaye ariko n'uburyo muganga yakubwiye uburyo yakweretse ko agiye gukontorora icyo kibazo agifite mu ntoki agiye kucyitaho deja ni intangiriro yo gukira ariko kubwira nawe umurwayi kubwira nawe umukiriya n'ibindi byose wamukora nubwo wabimuha biba byapfuye rero fiye ubumenyi mu mitangire ya serivisi ni ngombwa cyane abantu niba nasome kuri google biriho niba niyige niba byibura atanga na serivisi nafata umwanya wo gusoma nafata umwanya wo kubaza abandi bantu nagende hasaba amahugurwa ariyo RDBG nakora amahugurwa igatumira abantu ariko bamwe ntibitabire bamwe abandi bakitabira ariko ukabona ko sinayo gusa na RDBG ibikora ariko ukabona ntabwo
ngo nge narize ngo birahaje ntabwo bihaje nge nzi mfite ubumenyi muri iki kintu oya ufite ubumenyi muri iki kintu ntabwo ufite ubumenyi mu kwakira abantu yego twese dufite ibintu byize bitandukanye ariko byadusabye gusumira ku ishuri tujya kwiga uko umuntu yakirwa yatongira ngo twashimira Solange kuri gusura ari bindi nari ngifite nshaka kongeraho nihuse kutamenya uburenganzira bw'abakiriya umukiriya ubwe kuba atazi uburenganzira bwe biri mu bituma serivisi ipfa kuba ubundi iyo usize uburenganzira nk'ubu nta muntu ujya mbindikiranya kuri serivisi ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka hari abantu dukorana mu muryango w'abanyamakuru baharanira amahoro aho nkora umunsi ku munsi muri Fast Press bajya bambwira ngo nta urakabyo dufite nk'amahugurwa twateguye twishyuye miliyoni enye kugira ngo duhugure abanyamakuru tumare iminsi itanu cyangwa itanu umuntu akakuzanira ibintu bitari byo biryo bitari byo ahantura ndababyanira ntabwo ibintu dushaka kubyihanganira ikigeretse none tuzanagaruka nufuga iyo uzi uburenganzira bwawe nk'umukiriya bituma wa muntu aguha serivisi nziza ariko noneho abantu nabwo bazi uburenganzira bwabo ari nayo mpamvu ushobora kuba mwaratekereje runo rubuga niyo mpamvu ufatekereje rwa rubuga urakoze cyane uburenganzira bwawe utangira he bugira nubwo n'umukiriya afite inshingano ariko iyo uzi uburenganzira bwawe bituma nta muntu ukubindikiranya ugufatirana ngo aguhe serivisi mbi cyane cyane uranarekeramo ukamubwira uti oya iyi serivisi ntabwo ari nziza bawe urugero nagiye kuri banki mu minsi ishize ya BK nashakaho amafaranga y'amadolari barambwira bati ntayahari mva hano mu isoko njya Nyabugogo kwa Nyabugogo njya barambwira ngo ntayahari njya muri Kishik njyayo bati ntayo bati njya aho hose bwo natonze umurongo nkajya kwigisha ngo nkajya kwigisha ngo bahamagara cyo gukora ikintu cyiza bakoze bahamagaye muri Pension Plaza mu ishami ryayo bati amafaranga arahari ngwino tuyaguhe ndagenda mpageze ndabaga rero ntabwo ndi butonde umurongo ati nubwo natonze umurongo ntabwo warenga abandi bantu hari umurongo munini ndavuga nise Nyabugogo natonze Shike natonze ejo nari mu isoko naratonze tujya gufungura konti twigeze twumvikana ko nzajya ntonda ahantu hatatu kugira ngo mbone amadolari ndavuga ntabwo bishoboka bati rero urajya ku murongo ntibishoboka ntabwo njya ku murongo gatatu mu minsi ibiri ndatonda ngo ntabwo twigeze tuvugana ko ninzaza kuyafata muzanondesha umurongo inshuro eshatu abandi batonda rimwe bakabona amafaranga biba bimaze cyangwa se mumbwire niba mutacuruza ayo narayabahaye ibyo byose murayabona ko nyafiteho umuntu wakiraga abantu ambwira ngo reka njye kubaza basi ngo bose numve nari namubwira ni ninjya ku murongo mumpa yafitemo yose konti yanjye muyifunge ntabwo nzagaruka bahita bagenda babaza uwo muyobozi aravuga ati yuzuza akaha ope tuyamuhe barayanzanira rero njya ku murongo urumva narekaramye uburenganzira bwawe ariko yaba ari undi muntu yari guhita yigendera urumva bamaye serivisi nziza kuko uravuze ngo usurarenga abantu bavuga ngo ntabwo nitaye kuri aba bantu bahari icyo ndimo kubabwira navuye muri Shike batabahamagaye ngo baduhamagaye none se babahamagaye ntageze kuri igishe ese ntatonze uwo murongo muri Shike nari Nyabugogo naratonze ntabwo biba gutyo ntabwo ibintu ushaka kubyihanganira ubwo rero kutamenya uburenganzira bw'umukiriya bituma serivisi itaba nziza hanyuma kudafata neza abakozi iyo udafashe neza abakozi buriya umuntu atanga icyo afite kandi abakozi bitwa internal customers abakozi bitwa abakiriya b'imbere indaye nuko rero iyo bafashe nabi bituma nabo ubundi na wa mukiriya uzi umusanzu professionnel ntiyagombye kubikora ariko umuntu ni umuntu ya kamera iraza ufite hoteli cyangwa restaurant abakozi bari burye bahereye mu gitondo basabe kubaseriva abantu bakaza kurya amasaha 10 kandi bari guseriva ibiribwa urumva iyo torture urumva ni nk'iyicara ubuzu umuntu kuva mu gitondo ntiyariye benshi ntibabaye icyayi mu gitondo benshi ntibabaye ibyo kurya bizima baba batekeye igaburo ryabo umuceri n'ibishyimbo kandi ubwo urimo kujya gusavinga inkoko n'iki n'amafiriti nabyo umuceri n'ibishyimbo ukaza kurya saa kumi niba koko umuntu yishyize mu mwanya w'uwo muntu umuntu ari bugere saa kumi ari gutanga serivisi imiziki abantu baba babimenye abantu bazi ubwenge bafata neza abakozi ukavuga uti ibiryo biri gushya saa tanu ugahita ubwira abakozi uti ibyanyu mu biryo vuba vuba mukora akazi mwariye aho bimeze gutyo bigenda neza cyangwa se mujye mushiftinga
babiri bagende menyabye barye abandi bakomeze basavinga abantu iyo rero abakozi badafite amasezerano iyo nta mutekano w'akazi uhari iyo abakozi bafashwe nabi vraiment service ntabwo irangirika irangirika muri public nsoza mu nzego za leta ikintu cyo kudakurikirana abakozi kirahaba kigatuma birara icyo ni kibazo gitera serivisi mbi uri umuyobozi biteje cyangwa se uri mu buzima runaka muri minisitiri ariko ukaba utazi ibikorerwa hariya hasi hahandi hasi ho wamukiriya ari busasa burya ni na biza kushobora no guhaguruka umunsi umwe nubwo uri minisitiri nubwo uri director ukagenda ukajya kureba ba bantu bakirwa gute ukajya kubibaza niba uri cyane wunze mu murenge umuyobozi wacu akunda kugenda bivuga niba uri igitifu umurenge uri kugenda urebe abantu bari kuri customer care niba bita kuri customer care bari kwakirwa gute mu karere ukabireba ikindi kudahana kudahana abantu batanze serivisi mbi umunsi gutanga serivisi mbi bizajya mu bihano kwa yuko amategeko abantu kenshi nago bayiza amategeko kuko bayakunze ariko bayibariza kubera gutinya ibihano igihe abantu bazamara kwigishwa bakigishwa neza ariko still ikibazo kikakomeza kubaho abantu bizagira aho bahana kubera iki kubera yuko u Rwanda nta zahabu nyinshi dufite nta petroli dufite ducuruza serivisi niyo mpamvu uzumva inama nyinshi ziri kubera mu Rwanda niyo abantu baza bakajya convention bakajya Marriott bakajya Serena n'ahandi mwandi na restora baje mu nama ari bushake kujya kugura agasakoshi kamushya gaseke hano hirya mu isoko ry'abanyabugeni n'abanyabukorikori nahagira akakirwa nabi nibyo bampaye muri Serena ntabyibuka nibyo bampaye muri bariyo tuno muri convention ntabyibuka yonyine abafashe mu Rwanda abantu bawo rero ibi ndabivuga kugira ngo abantu bumve ko serivisi yinjiza yinjiza igihugu amafaranga y'amanyamahanga y'ibita amadovize kurusha ikawa n'icyayi n'amabuye y'agaciro ubukerarugendo hano mu Rwanda nibwo butunze igihugu kandi umukerarugendo ni umufungira muri hoteli hariya muri aya mahoteli bafite standards ziri ku rwego mpuzamahanga batanga serivisi ku rwego rwo hejuru ariko ba bantu ntabwo bafungiramo hariya ari muvuga ati ndashaka kujya brochette ajye mu miji ndashaka kujya mu isoko ndashaka kujya mu isoko ngiye kureba ziyanyanya ndashaka kujya kureba umunsi avuye nkiba cyane cyane abantu b'abakerarugendo icyo baba bashaka ni ibintu bitabe wabo ndashaka ariko kujya mu miryango nke kurya capati ndashaka kujya muri salo rega ndashaka uko muri salo babigenza hano mu gihugu cyacu ibyo bintu rero impamvu mvuga ngo bikwiye gushyirwa ingufu zidasanzwe ngewe ahubwo ndenga n'ibyo ngibyo mwavuga ngo nibashyire na kurikuru mu ishuri abantu kuva mu mashuri y'incuke bamenye kwakira abantu ibyo ari byo bamenye guseka gusekera umukiriya ibyo ari byo bamenye muri rusange ni icyumba cyo navuga nsoza umuco wo kwakira abantu kwakira impamvu muri rusange ikuye mu kintu kimwe kwakira abantu ntabwo biraho umuco ntabwo byaba byaba umuco n'umuco wo gucuruza mu Rwanda ntabwo ari ibintu byacu gucuruza ntabwo ari ibintu abanyarwanda bari basanzwe bakora ariko bagenda babikora kuko ari wisi igeze ubwo rero umuco wo kwakira abantu ntawo ndumva nevuze bise ko oya ndumva byabikenewe wenda ikindi kibazo ndaniduha twagira ufite akaruko kwenda dekado akaruko turaza kugafata dusoza uratwihanganira kuba akaruko dufashe ya ikibazo ngi numva nakubajije aho kwagwigishije umukiriya niwe hawe service bi anenge avuge nka ukurikije experience yawe wenda mu Rwanda iyo umukiriya cyangwa nawe bimva ko byakubayeho uranivugira iyo ubwiye umuntu gutyo ati wampaye serivisi mbi uri kunyiza gutyo cyangwa gutya ese ni izihe mpinduka ziba yaba kuri we cyangwa ni uko yagufataga asigara gufashe gute nkawe umuntu rero ubundi kwanga serivisi mbi bitangirira ko wayihawe ubibwira uwayiguhaye ariko hari n'ikiganiro nayo mbi twakozeho nko mu mezi abiri ashize abantu baratubwiye bati kwanga serivisi mbi birashoboka ariko hari aho bidashoboka none se niwanga serivisi mbi kwa muganga dukoresha mituweli ugiye ku kigo nderabuzima niba uzakomeza kwivuza ugiye gitifu niwe uzakomeza kukwakira uri bwange serivisi mbi ubimubwire ejo nugaruka azakwakira rero abantu banga batinya kubivuga cyane cyane handi niho nahereye kubera nta kompetisiyo gitifu n'umwe ikigo nderabuzima ni kimwe uri bujyeho ntiruve mu kigo nderabuzima wenda cyarwa amara
ngoje kwivuza mu kigikoro kuko ntabwo ari muri zone yawe nduvuga ngo naho ngaho byanze bikunze wa wundi wagwaye service n'ejo nugaruka ni uzahasanga niyo mpamvu twavuze rero iyo hantu atari competition iyo service uri buzibonera aho hantu gusa umuntu atinya kuvuga abantu batinya kuvuga bavuga ati yewe aha hantu nubwo ndiko nzagaruka ntigendere sinshaka kwiteranya n'uyu muntu ariko akagenda ababaye ariko niyo mpamvu nyine nababwiye muri job center muri iyo paji yavuga mu kiri azajya azabivugira aho ngaho kandi amazina ye ntagaragara kandi ntabwo uwo muntu azamenya ko yanenzwe ariko ntazamenya uwamunenze uwo ari we rero ibyo ni byo umubwira uburyo kubwira umuntu ngo wampaye serivisi mbi ejo uzahagaruka ariko ngewe ndabivuga Sawanje wenda ukiri aho ngaho mu by'ukuri nibyo koko wowe ushaka kuba ufite bwa bushobozi cyangwa se kwakwiyumvamo kubera yuko uzi uburenganzira bwawe ariko nkuko wari ubikomoje ugasanga hariho rubanda rugufi akagenda akagera kuri wa murenge ku murenge cyangwa se ugasanga ku kagari ugasanga mu by'ukuri ya serivisi yashakaga ntayihawe ariko akavuga ati se navugira he nahera he urumva icyo kintu urumva rero mu by'ukuri kuva wenda mwarashyizeho yanabwira n'umuyobozi uriya hariho nimero z'umuyobozi umukuriye uwo nguwo ushaka kutamubwira ariko ugahamagara umuyobozi we ukamubwira uti ntabwo ndi kubwira amazina ariko uyu muyobozi aha ntayanyakiriye nabi gutya na gutya na gutya kuko iyo ubonye uri biri buteze konfuri cyangwa se gukimbirana hagati y'abaguhaye serivisi ushobora gushaka umuyobozi we ukabimubwira nibwira yuko nabwo n'ubundi buryo buhari kandi ku mabiro ikintu kiza dushima rega niyo tuvuga ibi ntabwo bivuga ko ibintu byacitse kuko aho u Rwanda rwari ruri muri 2010 rwari mu karere ka East Africa rwari urwanyuma mu gutanga serivisi ariko muri 2015 hari izindi nyigo zakozwe u Rwanda ruri ku mwanya wa kabiri rero bivuga ko hari intambwe yatewe gusanga abayobozi amanimero ari ku biro ariko abaturage ntibayakoreshe mvuga ko ari uburenganzira bwabo ye kwitiranya wenda n'uwo nguwo ariko ahamagara kandi ni n'udusanduka tw'ibitekerezo abantu bari bakwiye natwo kutwemera bakajya badukoresha ese Solange wenda tukiri aho ngaho kuri uru rubuga mwavuze mwashyizeho kuvuga ngo vuga mukiriya mu by'ukuri se reka turebe se wa muturage wo hasi we ni igiki mwamutekerejeho muri rwa rwego rwo kugira ngo nawe yiyumve muri kuri uru rubuga mu mwanya wavuga mukiriya rero ubundi turacyakoresha nyine ikoranabuhanga ni ku muntu ufite interineti ushobora kwandikaho ariko noneho mu gihe kiri imbere turateganya ko tuzashyiraho n'umurongo wa telefoni abantu bazajya bahamagaraho noneho hakaba umuntu wakira ibitekerezo byabo cyangwa se bakohereza SMS ariko urumva turacyatangira ntabwo turabigeraho ariko nabo turabatekereza abantu batari kuri interineti ababyeyi bacu wenda batagiye no mu ishuri batazi no gukoresha interineti ariko bafite telefoni akaba yakwandika SMS ibyo ngibyo turimo kubiteganya kandi dutekereza ko bizatanga umusaruro ya mudamu Solange urakoze cyane ko ni ikibazo kinengeye kukubaza wanagisubirije usubiza mugenzi wanjye nakugira ngo turebe se aho tugeze mu Rwanda aho twavuye mutangire serivisi naho tugeze kuri ubu wabisobanuye ko twari ku mwanya w'inyuma ariko ubu tugeze ku mwanya wa kabiri ni ikintu gishimishije cyane nubwo hakiri urugendo ikindi kibazo ninagira ngo ngarukeho noneho twarebye mitangire serivisi imbi n'uburyo umuntu yatanga inoze noneho muri rusange rero turabivaho ni nk'izihe ngaruka ziba mu gutanga serivisi mbi ingaruka rero ingaruka zo gutanga serivisi mbi ni nyinshi ariko icya mbere nk'umuntu ucuruza ni uko ahomba kubera yuko kera ikoranabuhanga ritaratera imbere bavugaga ko umukiriya urakaye ajyana abantu icumi ubu hari kera interineti itaraza Facebook social media imbuga nkoranyambaga zitaraza none ubu ngubu bavuga ko umukiriya urakaye ashobora kubwira mu munota umwe miliyoni y'abantu kandi ba bantu yabwiye nabo bari kubwira abandi ingaruka yo gutanga serivisi mbi rero ni uko umukiriya agenda bivuga ikigo gishobora gutakaza isura cyangwa se business abantu bakakuvaho kubera gusa gutanga serivisi mbi iyo ni imwe mu ngaruka niyo ngaruka inakomeye cyane ariko nanone ubwawe ntabwo ari isura nziza
uko abantu bagenda bakuvuga eh kuvuga ngo hano batanga service mbi hano batanga service ara abantu bazwi ko bavuga nabi ngarangura mugore bavugana bavugana nabyo bwabyo nabwo biguhahesheje ishema nk'umunyarwanda eh icyo nacyo iyo nayo ni yindi ngaruka hari n'ushobora sanje wenda tukira ngo hari n'ushobora kuba yashinga business kwa kundi yumva yuko yazanyemo umukozi cyangwa se yazanyemo abakozi mu byukuri ugasanga nyuma y'umwaka ikigo cye kirafunze ariko wa mutima wo kumenya ese mu byukuri ni igice cyabiteye ntabitekerezeho kuri icyo kintu ugasanga nacyo ni kimwe mu kintu gishobora gutuma wa muntu mu byukuri atazi ngo nahombeye hano cyangwa se nafunze muri ubu buryo ibyo nibyo navugaga umuyobozi agomba kugira igihe ugushira uburyo bwo kumva abakiriya bakiya biyumva bate ese nizihe ngiye bibazo bafite kandi igihe bamugejeje ibibazo akatanga feedback akabwira ati ikibazo cyanyu twarakibonye akamuhamagara nabonye ikibazo cyatugezeho turimo kugerageza kugikemura cyangwa twaranagikemuye ariko ntabwo tuzakurushoka byisubira mu ikosa ritazongera abantu bamenye n'umuco wo gusaba imbabazi abakiriya niba hari n'ahabaye ikibazo rero ntabwo ibyo wabikora utabimenye ntabwo wagucara mu biro ngo utegereze ngo umukozi yatanze serivisi mbi n'uzaza kwireportinga ko yatanze serivisi mbi ahubwo wowe n'ugomba kugira umwanya wo guhura n'abakiriya nk'ubu mu kwa cumi hari icyumweru cyahariwe abakiriya cyitwa customer care week customer service week ni ku rwego rw'isi icyumweru cya mbere cy'ukwa cumi ni icyumweru cyahariwe abakiriya abayobozi bari bakwiye kumanuka bakegera abakiriya ni muri DG wa banki niba se uri umuyobozi runaka wari ukwiye kuba resitora wa bar niba se ufite ikigo cy'ubucuruzi runaka wari ukwiye kujya kumva abakiriya banjye barantekereza iki ukabagenera n'uwo mwanya nibwira yuko hari icyo byafasha n'abantu baba bahamagaye kuko ntabwo twari twagafungura ngenda twasaba kuri tekinike bagafungura umuntu wa telefone bagatanga ibitekerezo byabo nuko hari n'abagiye batanga ubutumwa butandukanye kuri bagiye dusoma wenda ubutumwa ari naho twagiye dukura ibibazo hari ikindi kintu rero tubwira uri bugarukeho ntabwo nshaka ko ugenda utakitubwiye kuko baratuninze cyane urubyiruko baratuninze cyane ati twe turi gutanga serivisi ahanini mbi waratubwiye ko urubyiruko hari icyo uza kutubwiraho urubyiruko rero ariko dusaba na fisi ku buhanga bw'ibyuma ashyira mu telefone serivisi rero ku rubyiruko ni ikibazo bakunze kurangazwa n'ikoranabuhanga benshi urumva n'abantu bavutse mu gihe cy'ikoranabuhanga cy'iterambere internet abari kuri Twitter abenshi yaba urubyiruko rwinshi ntiruba no kuri Twitter ahubwo baba kuri Facebook kuri Instagram n'izindi mbuga nk'izo ngizo WhatsApp noneho ugasanga arangariye muri ibyo ntabwo akoze akazi neza ku buryo hari n'abakoresha bajya mwaramutse neza Naramutse mwaramutse nitwa Kabari Samereye mu Karere ka Gisagara Umurenge wa Gikonko. Ego karibu rwose Kabari. Buriya hari serivisi usanga itangwa nabi itanoze. Hari ahantu nanjye nigeze kujyana nigiye kwa muganga nsanga umuganga narihiyemo tudafatika arangije aramwe ngo nimutegereze cyangwa nsohoke. Yego. Nsanga serivisi bari gutanga ntabwo ari nziza. Ongera usubiremo kuri icyo kibazo Kabari. Hari ahantu nigeze kujya kwivuza kuri centre de sante yego hanyuma nsangamo umuganga rutina yari ari kurapapuro dufite amafatika ndabona ko ari n'amadosiye cyangwa amadosiye udupapuro bambika utundi arangije uwo bari bari kumwe arambwira ngo ntiyakire aramubwira ngo ntiyakire umukiriya ubwo ngubwo abirutse hanyuma birangira amubwiye ngo nantegereze ngo nimutegereze ngo nsange nsohoke nsanga serivisi atanze si nziza igitondo cyiza nziza urakoze cyane abeti yagiye ahantu igikonko turabakunda cyane urakoze rwose hari igihe igikonko muri iyi gisa mu karere ka Gisagara avuga ati yagiye kuri centre de sante abona umuganga hari ibyo ari kwandika ku bipapuro arangaye bari abaganga cyangwa se ari mubyeyi aramubwira ati akira uwo muntu ubwo umuganga asubiza uwo mugezi ati mwihorere nantegereze cyangwa yigende cya kintu bivuze ko kompetisiyo kuko ntabwo wagenda nawe waje kwivuza nuko iyi ntabwo ari serivisi inoze icyo nabivugaho ni uko ibyo bidakwiye ubundi niba bigenda bite iyo umuntu ageze imbere yawe ugiye mu bindi abahanga mu mitangire ya serivisi bavuga ko umuntu atagomba kumara amasegonda 30 utaramuvugisha amasegonda ni amasegonda 30
amasegonda 30 niyo yonyine umukiriya yemeye gutegereza mbere yuko umwakira niba rero uhuze yenda asanze urimo kwandika abarwayi bamaze kwakira urimo gushyira amazina yabo mu gikaye mu ikaye umubwirutse waramutse cyangwa se wiriwe uje kwifuza nyihanganira gatoya hari ibintu nandi mukuzuza ariko ndaje icyo gihe umukiriya ashobora no gutegereza yihanganye ariko umuntu ari imbere yawe bimwe by'urubyiruko navugaga ari imbere yawe uri kuri WhatsApp cyangwa se uramwereka kurangaye hari ikintu bita mu mitangire ya service kurebana amaso ku maso n'umuntu nk'uko turimo tuvugana ubundi ntabwo byemewe yuko umukiriya igihe ari imbere yawe mutarebana amaso ku maso nuvuga ngo eye contact cyangwa se amaso ku maso ni ikintu cyangombwa kigaragaza umukiriya ko wamuhaye agaciro umuteze amatwi rero urubyiruko ubusanga kwakira ariko arimo arandika no kuri chat rimwe akanagusubisha mu gihe ngo harya ngo ye ngo tugufashe iki urumva kubera arangaye ku bindi bintu cyangwa se n'abandi batari urubyiruko cyane cyane urubyiruko n'abandi bishobora kubabaho ariko cyane cyane urubyiruko kubera bari zizi ukuntu ikoranabuhanga ryarabatwaye cyane ku buryo bishobora gutuma arimo kwivuganira n'umufurendi we cyangwa inshuti ye waza ntago agaciro rero iyo umuntu aje agasanga uri kuri Facebook cyangwa se uri ku bindi no kuri kompiyuta ubwabyo kuko hari n'aho wakira umuntu ufite wemerewe kuba ukoresha mudasobwa ugomba rero guhagarika ibintu byose navuze ngo ni amasegonda 30 uhagarika ibintu byose ukamubwira ndetse aho bakora neza uranahaguruka ukamubwira uti mwaramutse nari mbuze gatoya ariko mwihangane si mwamwicaye hanyuma tukaza twabafasha ukamubwira uti ni ibintu ndi gukora bifata nk'iminota 4 mwayihanganira icyo gihe wamusobanurira arihangana cyangwa akubwira ati ndihuta ntabwo nakwihangana umukiriya ni umwami ujyanye na kose urareka ibyo ngibyo ubanza umwakira Solange hari aho ushobora kugera ukavuga uti mu by'ukuri ndaje ngusanze kuri reception wenda ndimo ndavugana na boss nacyo ni ikintu twakomeje tugenda tugarukaho akubwira ati mu by'ukuri uretse gatoya cyangwa se mubwira beretse ndimo ndavugana na boss urumva icyo gihe umukiriya mu by'ukuri we wawundi kuri reception ahaye agaciro wa muyobozi we ese mu by'ukuri icyo gihe ni igice wakora muri rwa bwo kugira ngo wa mukiriya ndetse na wa mukozi yego tuvuge unsanze ndi kuri reception cyangwa ndi kuvugana na boss kuri telefone noneho wenda arambaza akazi uko bimeze by'akazi ya telefone urimo gukoresha ari akazi urabwira boss rero uramubuti boss mwakwihangana ko hari umukiriya bigeze hano nkabanza nkamwakira akavuga ati oya ibyo iyo raporo ndashakaga komeza ndakakubwira n'ibindi sibyo icyo gihe rero uramubuti noneho ihangane nihanganishe umukiriya mukandaje nongere muhamagare ukabanza ukabira wa mukiriya uti rero waramutse cyangwa wiriwe nari ndimo mvugana n'umuyobozi ku birebana n'akazi ariko bishobora gufata umwanya ese wakwihangana nkarangiza kuvugana nawe hanyuma nkaza nkakwakira akakubwira ati nakwihangana ukamubwira ati ntabwo biri butinde kandi koko ntibitinde hanyuma rero wabona ibintu biri buze gutinda bose ni ubwira uti ndabaza nakira umukiriya ikibazo cy'abantu ntabwo bumva ko bakorera bose kurushaho bakorera umukiriya niho navuze ubu nuko bigomba kugenda nacyo na kimwe umukiriya ntashigomba kumara umwanya ategereje ngo uri kuvugana na bose ngo uri kuvuga iby'akazi utana icyo ukora ni ukwiyexcuse ni ukumwihanganisha ngo uti ibintu by'akazi bihutirwa hari nari ndimo gukora ariko wakwihangana nkabirangiza aramuza avuga ati sinihangana ntugomba nyine kumureka ngo ukomeze kuvugana na bose umukiriya niwe uzavinga niba koko ukorera umukiriya yakubona ko telefone yaboneka umuntu umwe ko n'amasaha yagiye umuntu umwe naboneka bamuture kurire ariko mu gihe tumutegereje insanganyamatsiko kuba turi kuriraho se ni izihe mpamvu zituma mu Rwanda nyine tutaragera kuri rwego kugira ngo abantu bamwe na bamwe batangire serivisi yuzuye kandi inoze wazigarutseho noneho nyuma yaho twasurizagaho ikigira ati hakorwa iki mu rwego rwo kugira ngo mu by'ukuri twimakaze wa muco urumva ni ibintu byinshi byakorwa hari no kunoza icya mbere ni ukuba ikigo kigomba kuba ikigo gifite navuga intego yo gutanga serivisi neza bakabishyira mu kurema mu byihutirwa se nabyita ngo kimwe mu ntego zabo bagamije
ikindi ni kunoza imitangire ni kunoza imitangire y'akazi abantu bagabwa akazi babishoboye cyo nakivuze kuko iyo ukoresha umukozi udashoboye ntabwo ashobora gutanga serivisi nziza ikindi nanone ni kunoza gufata neza abakozi nabyo abantu bakabaha amasezerano abantu bakabaha ibyo bagenerwa n'akazi ni byiza ariko noneho guhugura abakozi amahugurwa ku mitangire ya serivisi ni ngombwa kandi guhugura ni uguhozaho ntabwo wahugura umuntu umwe ngo arabimenye ariko abayobozi nibagerageze bahe abakozi babo amahugurwa naho ataba kumwohereza ngo ajye kwicara muri farumasi y'iminsi itatu ariko bashaka guhamagara umuhugukiwe ibitajyanye na serivisi akaza mu kigo bakamuha isaha imwe akababwira dore ibyo ugomba kwitwarika ibyo ugiye kwakira abantu dore imiziro ibirushijwe ku muntu wakira abantu bene nk'ibyo bintu byoroshye umuntu akaba yabibabwira cyangwa se niba nawe ushinzwe abakozi mu kigo ukabishaka kuri internet nta kintu kisigaye kidahari ukazwa afite dore ibintu nabonye kandi nawe natwe tubikurikije byadufasha mu kazi kacu umusaruro niyo mpamvu muze mbabwira kuri iyo job center dushyiraho amakuru arebana n'uko wakora serivisi neza mu kigo cyawe uburyo umukiriya urakaye umujera uburyo ubwira umukiriya nuvuga ngo ibyo byose baba bashobora kubibonaho kandi noneho mu kinyarwanda ko wenda kuri interineti bashobora kujyaho bakabona mu cyongereza bamwe wenda batakizi cyangwa igifaransa cyangwa izindi ndimi ariko twebwe twabishyize mu kinyarwanda kugira ngo n'umuntu utarize ashobore kuba utarize indimi ashobore kuba yabisoma. Yes. Alo, Samu Stale. Alo. Hari umwakongera ijwi? Alo, mwaramutse. Alo. Cyangwa yakiye. Yashobora kuba yagiye nihabone ku muntu umwe wa nyuma tumwakire tubiri kudusoza agira icyo hari icyifuzo hari n'inyunganizi ku byo mwatuganirije nashobora kugira icyo yongeraho kuri tekinike nihabone ku muntu umwe wa mutiri kureka atanabonetse twasoza gusoza twasoza yaturindire wenda turimo yaboneka umuntu ku murongo wa telefone. Ya kandi turashimira abantu bagiye bakwandikira ubutumwa bugiye butandukanye kuri Facebook ni bwinshi cyane ari kugenda batwereka ko badukurikiye babyiringira Emmanuel hano turabakurikiye mu murenge wa Murindi bakugenda bashimira ku kiganiro kandi tugirana ubutumwa ni bwinshi cyane wenda ibi aharimo ibibazo wenda kuko igihe cyatubanye gikeya turasubiza dukoresheje turagenda tubasubiza dukoresheje abayisimu stade. Alo. Mwaramutse muri bande muherere hehe? Mwaramutse. Mwakonyera ijwi muri bande muherere hehe? Gilbert mu kuvuga na Nyabihu. Gilbert Nyabihu. Nyabihu. Ego ego. Mwihuse ku gitekerezo cyane. Tanga ikibazo. None. Kumva ikiganiro muriho. Ah dada haragiye. Ya ndumva fiye twasoza dushimira Madame Solange twashimira ku butumire bwanyu kwabashyihaye mukaba mwabwitabiriye. Yego mwakoze cyane ku mwanya wanyu. Ya tizera kandi n'ubutaha nitubifuza tuzababona mukaha inama abaturarwanda kugira ngo twimakaze wa muco wo gutanga serivisi nziza ku batugana. Nta kibazo murakoze nawe. Ya ndushimira nawe fiye. Urakoze cyane Eugene reka tugushimire cyane Madame Solange kubwo ibitekerezo byinshi uduhaye inyigisho nyinshi cyane uduhaye turabizi neza yuko sitwe twenye ahubwo n'abanyarwanda bari badukurikiye ndabizi neza ni byinshi cyane bamaze kwigiramo kuri iki kiganiro. Ya fiye ngira ngo twasoza dushimira bari badukurikiye gusa bari mu bice bitandukanye yaba ari hanze y'u Rwanda n'abari hano mu Rwanda tubabwira iki kiganiro de service ni akagaruka ku wa mbere kuva saa 3 kugera saa 4 mukomeze mu nugirwe na gahunda za Isango Star TV mugira amahoro.